Ese wakubiseho iki ko mbona rusa n'urwanasadutsemo hagati? Yamaye nka data. Nagiye kureba ariya mu kabati, mbura icyuma, mbura ikintu gifatika, ngerageza gufungura amaburo biranga. Ubwo niko wavuzaga induru, ndangije mfata umwanzuro wo gukandagira urugi, nsubiye inyuma ndakandagira, maze ruhita rukinguka ngwamo imbere. Noneho kwa kundi naguyemo imbere, kwa kundi nakandagiye urugi runkomeretsa hano ku kirenge. Hanyuma noneho kwa kundi naguye nguyemo imbere, ngwisha akaboko, sinzi akantu kanemye. Nuko nko byagenze. Paul disi. None se uru rugi turaza kubyitwaramo dutera? Apfa ku rugi uru ngo turashaka abatekinisiye cyangwa turugumisha aho ngaho rube rwibutso. Oya sha, byajya bihora binyereka ko ndi umunyamakosa. Kandi wamaze kumbabarira, sibyo? Oya, imbabazi zo nazabaye nta kibazo. Wakoze cyane manange, mbega fani. Jya muri dushe, jya muri dushe. Nzi yari umunsi uzaba twishimye tutavuga bino bintu. Reka twitegure vuba rero tudakererwa n'amasaha aba yirukanka kubi. None se sheri ko winjiriye aha ngaha ntuma nkatwara se? Urashaka kongera gutwara? Sha urabasha pe, urabasha. Ikibazo cyawe ni kimwe gusa. Ariko nta kintu, imodoka iraryoha. Ikibazo cyawe ni kimwe. Kuvuga ngo ni umunyenga baragutwaye, no. Umva ikibazo cyawe, umva ikibazo ukwiye gukosora ni kimwe gusa. Ntuzajya ubona igikamyo kinini, ntuzajya ugira ubwoba. Ubu ni mu masaha ya mu gitondo nta bikamyo. Ntuzi ko bazihagarika hasi biriya bimodoka binini. Uzi ko ubushize waneye ubwo nabonaga ugiye kusomana nayo ahubwo. Ziriya modoka ndazibona nkumva nahumiriza. Ngaho injira mu injira hano gutya. Uranyemereye ntware? Twara. Urakoze shashiri, urakoze pe. Reka ntware mu gitondo numve uko biba byifashe nabwo. Ubuse nitunyura umuhanda wose hari ikibazo? Nta kibazo. Ntabyo guca muri panya. Oya, experience maze kuyigira rwose. Ntangiye kubimenya. Mukibu noneho ni njyewe uyoboye, nshaka kuguha amategeko. Ngaho yame mayi ndayakurikiza. Ambara ceinture sheri. Sha, kanyambare. Nayambaye. Shyira telefone wawe mu mwanya wabugenewe. Karabaye. Mana nyagasani, amaherezo uraza kumbwira ngo amategeko n'amabwiriza. Mfite ubwoba ko unambwira ngo kuramo iyo shati. Dore telefone nayishize. Iyo bag ya machine ishyire mu ntebe y'inyuma. Nyagasani. Nta mpamvu yo kugenda ukikiye ibintu. Dore nyishizeyo. Okay. Nta kindi. Twagenda nta kindi gisigaye. Arizo ugiye kumbwira ngo kuramo izo nkweto. Noneho rero siko nihaye kwicara hano ni njyewe uri gukora ibintu byose. Ni nanjye uri busenge. Nanjye uri busenge. Urashaka ngusengera se? Tukene dusenze si bisanzwe. Ubundi gusenga ntabwo ari ukwikungumura. Mana tujya imbere mu izina rya Yesu. Amen. Yesu. Ndasenze. Buriya yabyumvishe. Ngaho tugende rero. Ese chérie, hari ikintu nibagiye kukubaza. Nta kintu barababwira kuri ya mission ku kazi kawe. Ntabwo wabaye selected. Ntabwo birasohoka. Ntabwo birasohoka, ariko iyo nitegereje neza ku kazi mbona ko nzaba selected. Nzatoranywa ibyo ari byose kugira ngo njye muri ya mission. Ya mission iraryoshye. Iraryoha gusa nyine ubwoba mfite. Aha, nibyo nagiye kuvuga, iriya mission kuzagusiga hano mu rugo wenyine. Nabyo nkabona ni ikibazo, ariko ya mission irimo akantu, ibaze yuko twahita dukora ikira kandebe. Ese utangiye kwibara narabana selected yamaye na data. Izakunda mu kwizera, sinabwo byizera. Reka dutegereze. Kadutegereze dukomeze tubisengere, Imana izabikora. Byose Imana yadukoreye ntago iriya mission ari izatwe. Ahubwo sheri hari ikintu nibagiye kukubwira. Uyu munsi nutaha ntiwirirwe uza kundeba ku kazi kuko ndi butahe kare. Karabaye. Ntuze kunyuraho ndataha kare. Umunsi ndatega akamoto nta kibazo. Byagenze guteze? Nyine mva ndashaka gutaha kare. Ndaza kuvugana na wa papa dukorana ashobora kunsigariraho nk'amasaha 2 wenda nkatanga saa 9. Ndashaka kuza hano mu rugo, hari ukuntu ntaheruka gukora isuku neza. Ahantu hose ari ukuntu ibintu bitari ku murongo. Ako suriya mukozi natumije ko nawe ahezeyo kuko nyagasani. Sheri, cyakoze katubyore. Uzi ko ashize mana buri munsi bambwira ngo ngo azaze ejo, none reba igihe cyose gishize. Ariko reka twihangane kuko bambwiye ko ari umukozi mwiza, atari bene babakozi. Aho ngo dutoragure umuntu wese tubonye hariya, ejo satuzanira ibibazo hano muri uru rugo. Reka dutegereze uriya. Nta kibazo, nibyo nagira ngo nkubwire nyine nimugoroba ubwo ntuwirwe unyura ku kazi. Okay. Mite naho. Byanga bikunda uriya mupapa araza kunyumva, aranyemerera. Kuko bivuze ngo ndagusanga hano mu rugo. Yes, uransanga mu rugo. Okay. Aha. Sawa rero, reka ubwo ukomeze, nanjye nahageze ubwo akazi keza. Yeah. Aha ni mugoroba. Love you. I love you too baby.